Itangiriro igice cya 31 umurongo wa mbere kugeza wa 21. Yakobo ahungana n'abagore be n'abana. Bukeye Yakobo yumva amagambo y'abahungu ba Labani ko bavuga bati ibyari bya data Yakobo yabimwatse byose, kandi ku byari bya data niho yakuye ubutunzi afite bwose. Yakobo abona yuko Labani atakimureba nk'uko yamurebaga mbere. Uwiteka abwira Yakobo ati, subira mu gihugu cya ba sogokuruza muri bene wanyu, nanjye nzabana nawe. Yakobo atumira Rasheli na Leya ngo baze mu rwuri aho umukumbi we uri. Arababwira ati, nabonye so atakindeba nk'uko yandebaga mbere, ariko Imana ya data ihorana nanjye. Namwe muzi yuko nakoreye so uko nashoboye kose, kandi so yagiye andiganya ahindura ibihembo byanjye inshuro 10, ariko Imana ntiyamukundiye kugira icya ntwara. Yambwira ati, iz'ubugondo nizo zizaba ibihembo byawe, umukumbi wose ukabyara iz'ubugondo. Yambwira ati, iz'ibihuga nizo zizaba ibihembo byawe, umukumbi wose ukabyara ibihuga. Uko niko Imana yatse so amatungo ye ikayama. Kandi ubwo umukumbi warindaga n'ubuye amaso ndota, mbona amapfizi y'ihene yimije umukumbi, yari ibihuga n'ubugondo n'ibitobo. Marayika w'Imana ampamagarira mu nzozi ati, Yakobo, nditaba ntikarame. Arambwira ati, ubura amaso urebe amapfizi y'ihene yimije umukumbi yose n'ibihuga n'ubugondo n'ibitobo, kuko nabonye ibyo Labani akugirira byose. Ndi Imana y'i Beteli, aho wasigiye amavuta ku nkingi ukampiga umuhigo. Haguruka ube muri iki gihugu, usubire mu gihugu wavukiyemo. Rasheli na Leya baramusubiza bati, mu rugo rwa data hari ibyo umugabane cyangwa ibyo tuzaragwa tugifiteyo? Ntaduhwanya n'abahandi ko yatuguze akarya ibihembo byacu? Ubutunzi bwose Imana yatse data ni ubwacu n'abana bacu. Nuko icyo Imana ikubwiye cyose ugikore. Yakobo arahaguruka ashyira abana be n'abagore be ku ngamiya, ajyana n'amatungo ye yose n'ubutunzi bwose yaronse, amatungo yaronkeye i Padanaramu, kugira ngo ajye kwa Isaka mu gihugu cy'i Kanani. Labani yari agiye gukemuza intama ze, maze Rasheli yiba ibishushanyo by'ibigirwamana bya se. Yakobo yiba Labani umwaramu, kuko atamubwiye yuko ahunga. Nuko ahungana ibyo afite byose, arahaguruka yambuka uruzi agenda yerekeje ku musozi w'i Galeyadi. Itangiriro igice cya 31 umurongo 22 kugeza 42. Labani akurikira Yakobo amurakariye. Ku munsi wa 3 babwira Labani yuko Yakobo yahunze. Ajyana na bene wabo aramukurikira, amugereraho iminsi 7, asanga ari ku musozi w'i Galeyadi. Imana isanga Labani umwaramu mu nzozi nijoro, iramubwira iti, wirinde ntugire icyo ubwira Yakobo ari icyiza ari n'ikibi. Labani afatira Yakobo. Yakobo yari abambye ihema rye ku musozi, Labani na bene wabo nabo bayabamba ku musozi w'i Galeyadi. Labani abaza Yakobo ati, icyo wakoze icyo ni iki kunyiyiba, ukajyana abakobwa banjye nk'abanyagano? Watewe n'iki guhunga rwihishwa ukanyiba? Ntumbwire ngo ngusezeresheho ibiganiro by'ibyishimo n'indirimbo n'ishako n'inanga. Ntunkundire gusoma abuzukuru banjye n'abakobwa banjye. Wakoze iby'ubupfu. Nabasha kugira icyo mbatwara, ariko Imana ya so yambwiye iri joro iti, wirinde ntugire icyo ubwira Yakobo ari icyiza ari n'ikibi. None ubwo ugiye rwose, kuko ukumbuye cyane inzu ya so, niki cyatumye wiba imana zanjye? Yakobo asubiza Labani ati, irya mbere ni uko
natinye ko wanyaga abakobwa bawe. Irya kabiri, uwo uri bubonane imana zawe ntazabeho. Imbere ya bene wacu saka icyawe kiri mu byanjye ukijyane, kuko Yakobo yari atarazi yuko Rasheli yazibye. Labani yinjira mu ihema rya Yakobo no mu rya Leya no mu yazanshoreke zombi arazibura. Ava mu ihema rya Leya yinjira mu rya Rasheli. Rasheli yari yenze bya bigirwamana abishyira mu matandiko y'ingamiya ayicaraho. Labani asaka mu ihema hose arabibura. Rasheli abwira se ati, ntundakarire databuja yuko ntaguhagurukiye, nuko ndi mu mihango y'abakobwa. Arasaka abura bya bigirwamana. Yakobo ararakara atonganya Labani aramubaza ati, nagucumuyeho iki? Nakoze icyaha ki cyatumye unkurikira vuba vuba? None usatse mu bintu byanjye byose, ubonye iki cyo mu byo mu rugo rwawe? Kizane hano ugishyira imbere ya bene wacu na bene wanyu badukiranure. Imyaka 20 twabanye, intama zawe n'ihene zawe n'inyagazi ntizarambururaga, amafizi y'intama yo mu mikumbi yawe sinayariye, iyicwaga n'inyamaswa sinakuzaniraga ikirira, nayishyiraga ku mubare wanjye. Wandihishaga izibwe naho haba ku manywa cyangwa nijoro. Nameraga ntya, ku manywa nicwaga n'umwuma, nijoro nkicwa n'imbeho, ibitotsi bikanguruka. Iyo myaka uko ari 20 nabaga iwawe, nagutendeyeho abakobwa bawe bombi imyaka 14, mara imyaka 6 nkorera umukumbi, wahindiye ibihembo byanjye inshuro 10. Iyaba Imana ya data, Imana ya Aburahamu, Isaka yubaha itabanye nanjye, ntuba warabuze kunsezerera ntacyo mfite. Imana yabonye kugirirwa nabi kwanjye n'umuruho w'amaboko yanjye, iri joro ryakeye iragukangara. Itangiriro, igice cya 31, umurongo wa 43 kugeza ku wa 54. Yakobo na Labani basezerana Labani asubira iwabo. Labani asubiza Yakobo ati, abakobwa ni abakobwa banjye, n'abana ni abanjye, n'imikumbi ni iyanjye, ibyo ureba ibi byose ni ibyanjye. None nabasha nte kugira icyo ntwara abakobwa banjye cyangwa abana babyaye? None njye nawe dusezerana isezerano riba umuhamya hagati yacu. Yakobo yenda ibuye arishinga nk'inkingi. Yakobo abwira bene wabo ati, nimuteranye amabuye. Barayazana, barema igishyinga, basangirira kuri icyo gishyinga. Labani akita Yegarisahaduta, Yakobo nawe akita Galedi. Labani aravuga ati, iki gishyinga ni umuhamya hagati yacu uyu munsi, nicyo cyatumye cyitwa Galedi, kandi cyitwa na Misipa, kuko Labani yavuze ati, Uwiteka agenzure hagati yacu nituba tutakibonana. Nugirira nabi abakobwa banjye cyangwa nubaharika, nta wundi uri kumwe natwe, dore Imana niyo muhamya hagati yacu. Kandi Labani abwira Yakobo ati, dore iki gishyinga ni inkingi nshinze hagati yacu. Iki gishyinga kibe umuhamya, n'inkingi nayo ibe umuhamya, yuko ntazarenga iki gishyinga ngo nzahuri, nawe kutazarenga iki gishyinga n'inkingi ngo uzaho ndi kugirirana nabi. Imana ya Aburahamu, Imana ya Nahori, Imana ya se wa bombi idukiranure. Yakobo arahira iyo se Isaka yubaha. Yakobo atambira igitambo kuri wa musozi, ahamagara bene wabo, arabagaburira, barasangira, barara kuri wa musozi buracya.